Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagira ngo kuri uyu munsi wa none nari ngarutse imbere zawe ndi gushima Imana, ngufitiye n'ubutumwa bukomeye nari nkuzaniye. Imana iguhuze n'irembo, irembo winjiramo ukabona akazi, irembo winjiramo ukabona umugisha wawe, irembo winjiramo ukabona urubyaro wararubuze, irembo winjiramo ukabona mariage, irembo winjiramo ukabona gukora kw'Imana. Reka dusomere ijambo riboneka mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana, ibice byaho ni 9 umurongo waho ni uwa 10. Haranditswe ngo ni ngerembo, umuntu wese niyinjira muri nge azakizwa, zinjira asohoke kandi azabona urwuri. Amen, amen. Ongera winjire muri Kristo, yewe munyamasengesho, yewe muririmbyi, yewe muvuga butumwa, yewe pastori, yewe mushumba, ongera winjire muri Yesu, ongera umwinjiremo. Mana ishimwe cyane, nibwo uzabona irembo, kandi iryo rembo numara kuribona ukaryinjiramo uzakizwa, numara gukizwa uzasohokamo, usohokemo bitunganye bimeze neza mu izina rya Yesu. Reka dushime Imana. Mana urakoze ko ari wowe ufunguye irembo ku buzima bwacu, nako turaryakiye turyinjiyemo, uhereye none ngo gushaka kwawe no gukora kwawe kubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Mugire umunsi mwiza, mugire umugisha w'Imana.